Nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe dufatikanyije kwiga aya masomo ya online studying ICT. Uyu munsi wa none tugiye kureba ni gute umuntu ashobora kwandika ama equatios kuri machine ye. Abantu benshi bamaze iminsi bambaza se ni gute umuntu yategura imibare kuri machine, ni gute umuntu yakandika amasayini, ni gute yakandika amakosayini, ni gute yakandika amaintegrale. Uyu munsi wa none urashira amatsiko muri iri somo tugiye kwiga uyu munsi rya ICT. Kurikira neza iri somo kubera yuko rizakugirira umumaro. Office igira Word, Excel na PowerPoint na Publisher n'izindi zitandukanye navuze nonaha ngaha. Nimba utazi kuyifungura jya kuri Start, ishobora kukwigaragara aha ngaha kuri Start menu ziri aha ngaha nk'uko ngiye ihari, ariko nimba idahari ushobora guca muri Microsoft Office ukagera muri Word. Nanone mu buryo bworoshye ushobora kuza hano kuri Search. Hano hasi wakanze kuri Start ugahita wandikamo ngo Word. Murabona ko fitemo Word ubwo ya 2016. Ubwo Microsoft Office yangirimo ni Microsoft Office 2016. Ugakora left click. Kimara gufunguka urabona yuko haje ibintu bitandukanye. Uza hano handitse blank document ukakanda left click. Hano rero ukimara kugeramo already wamaze kwinjira muri Microsoft Word. Hari ibintu bitandukanye tuzareba uko bandika uko bandika bisanzwe, baca karongo, bashyiraho, bari naminga, bagira gute, bandarayininga, inyandiko zitandukanye tuzagenda tuzibona. Uyu munsi wa none tugiye kwirebera uko umuntu yandika equatios. Ukimara kugera hano rero hari tabu zitandukanye, hari file, hari home, hari insert, hari design, hari layout, reference, mirrors, review and view. Izi zose tuzagenda twiga uburyo ki butandukanye umuntu azikoreshamo yandika. Uyu munsi tugiye kwiga uko bandika ama equatios. Klika kuri insert, tab insert, nurangiza uze hano ku ruhande rw'ibumoso rw'iburyo mu nguni hejuru handitse equations, ukirikeho. Hano uzasangamo equatios zitandukanye. Hano ni uburyo bandika ya mbere turabona ni fraction, uburyo bandika imigabane. Hano urandika fraction, kirika ukoresha left click, haze fraction zitandukanye. Niba ukeneye gufata wenda 2/3 urakanda ahangaha, nurangiza uze hano hejuru kuri aka kadirishya ko hejuru ukore left click wenda wandikemo 4. Hano hasi naho uze ukirikemo wandikemo 6. Niba ushaka gushyiraho bingana kanda ku ruhande rw'iyi flag bar de fraction itandukanya numerator na denominator. Kole left click. Murabona yuko kari kwitera, kore iko. Nimba ariyo ushaka gushyiraho iko sign. Mvuga ngo ubu ni uburyo bwa mbere bityo ushobora gukenera. Ikintu ushobora gukenera n'ubundi urajya muri tab ya insert, ujye kuri equation, urebe uko bandika ama power. Wenda ufike x squared nubwo ushobora kubyandika mu bundi buryo cyangwa se ufite ushaka kwandika nka sin squared. Ndaza hano e power x ngakoreho, urabona yuko ndaza kuba mfite akantu kariho, ndaza kuba hano mfite akantu kari munsi n'akandi kari hejuru. Ninandikaho wenda x nkakanda hano hejuru kuri kariya kadirishya ko hejuru, nkandikaho umubare runaka nshaka ni squared. Then nkamanuka hasi nkandikaho wenda plus plus wenda y2 wenda nkavuga ngo iko. Urabona ko nijeho neza kuko sinakanze hanya iko wenda beti ugakora enter, urangije kwandika equatios yawe. Nuko nguko bandika ama equation. Noneho ni gute bandika sin squared, ni gute bandika cosine squared. Uraza hano munsi n'ubundi ujye kuri equation, ujye kuri functions sin theta, wenda ukande kuri sin theta, ujye kuri sin, wenda ukande sin irahitizamo wahisemo iyo ushaka.
hitamo sayini ko sayini cyangwa atani bitewe n'icyo ushaka gene isemo sayini hano zo wandika ukirike kora kaje cyanze umunda igisi nimba ari ushaka cyangwa wandike mu you sayini you hano nanone ushobora kongera gukenera kwandika ibintu bitandukanye harimo ama integration n'undi urajya muri insert nurangiza kujya kuri insert ujye kuri equation ujye kuri simbo ya integration ujye hano kuri integration bango ushobora kuhitamo sim integration imwe cyangwa iyimeze gutya imwe ifite interval imbere harimo ikindi kintu cyangwa se ingi ya double integration cyangwa triple integration kadufate imwe muri zo kora right click nurangiza nta kindi uri bukore umaze gufata integration ya ushaka runaka urandika uko ubishaka bivuga ngo hano ushobora kwashyira path wenda 25 hano kashyira 1 hano imbere ushobora gukenera gushyiramo wenda indi equation nanone ifite ama x cyangwa se ifite izindi fractions n'undi uraza muri insert tujye muri equations uze hano kuri uraza hano kuri ladi cause bitewe n'icyo ushaka cyangwa ya ushobora no kujya kuri ku limit limit ushobora kujya kuri ladi cause biterwa n'icyo ushaka hano ushobora guhitamo bitewe n'ikintu ukeneye nuko nguko umuntu yandika ama equation mu mashini ikindi wifashishije Microsoft Word ikindi hano hari udusymbols umuntu akenera n'ubundi turacyari muri ya tab ya insert ugakirika kuri equation ni hano murahabona udusinyari dutandukanye greater or equal greater less than or equal n'utundi twishyi ukora hano twa grandisa ukatubona twose ngo utu amapayi kwishi dutandukanye abanyamibare mukenera n'abandi bantu plus or minus ngizi zose square root byose birahari division multiplication equations zirimo ahubwo turebe ikindi kintu kuntu wakandika limit ubundi urajya muri insert ujye kuri equations noneho ujye kuri limit ahitamo limit harimo logarithme harimo limit harimo max ln n'ibindi byinshi bitandukanye nuko nguko tugenda twandika ama equation ugomba kumenya kurajya muri tab ya insert ukajya kuri equation hanyuma rero ukazibona ugahitamo icyo uzabigenda ukoresha bitewe nuko ushaka murakoze rero kubw'iyi somo ry'umunsi tumaze kwiga imana ibahe umugisha mwari kumwe na IT Simeo mukomeze gukurikirana aya masomo twiga munarushaho kuyasangiza abandi bayifuza kugira ngo twese turusheho kunguka ubumenyi butandukanye murakoze cyane.